Ubuse uranyishyuza kuri social media ubundi kugira ngo bimare iki? Nakubwiye none aho washatse ko byumva genda babigwe. Ni ukuvuga ngo ababaye cyangwa babayimbwa. Fata ku mavuta yatangaje yuko ukajyumbaza abantu nkabo. Ariko ngiye kucyumbaza abantu nkabo. Nakubwiye ko utazajyumbaza abantu nkabo ngabuze. Abahise kandi. Wajyumbaza abantu bazima. Uwo muntu nakubwiye ko ntamushaka. Si mushaka rwose. Avuga ko yarenganye super. Arenganywa nande? Avuga ko yarenganye. Yarenganye iki? Ngo abantu bari kumugendaho runono ngo barashaka umupaka bamufungishije. Bamurega bararega muntu ki? Bararega muntu ki? Nakubwiye ko muzajya mwita fata kumwera. Fata ku mavuta mukarihindura. Bararega muntu ki? None mbishyire plain simbishyire figurative. Bimwe mu bintu byagarutsweho cyane ndetse n'umucamanza ari gusoma imyanzuro y'urukiko yavuze yuko Jean Paul Ahanini yazize kuba yaranze kwemera icyaha ndetse anasabe imbabazi uwo yakoreye icyaha ariwe Mutesi Jolly. Muri uyu muntu ukennye umukora uko ushatse mwana uri bukene ni Sitani. Kasi epizode niko nitwereka nizere ko umeze neza cyane ku kibwano bya Max TV, nizere ko uri amahoro, nizere ko umeze neza cyane. Nimba utameze neza ndakwihanganishe kandi ndagukomeje. Hari igihe uba wakoze byose, hari igihe uba wagerageje byose ariko bikanga ukabona ntabwo uri kwishima, ntabwo uri kumera neza. Ndagukomeje ku bantu badukurikiye barano mu Rwanda n'abaranze imbi z'u Rwanda, kwibutsa yuko nimba utarakora subscribe wayikora kugira ngo tujye tubana muri gahunda zacu z'umunsi ku munsi, ndetse binagushobokeye bigukundiye wakoze ikiganiro wagisangiza n'abandi bantu cyangwa se ukagisharinga abantu bawe yampaye nka. Reka nkubitse yuko twicaye ahantu heza cyane muri Saint Paul, ni ahantu heza. Impamvu nivuze ngo yampaye nka n'indebye Superman agira iruhande yanjye, ndavuga ngo yampaye nka nyine. So nkwibutse yuko rero twicaye ahantu heza cyane muri Saint Paul, ni ahantu heza, ni ahantu hanini, ni ahantu hagutse, ni ahantu ugera ukagira ibihe byiza cyane, ubukwe n'ibindi birori bitandukanye, imodoka, parking ifite umutekano, restaurant nziza, ahantu ho kuryama. Iyo uhageze nyine ugira ibihe byiza cyane mu buryo budasanzwe. Muze mwategurire ubukwe n'ibindi birori bitandukanye. Ngiye kuganira na Gakumba Patrick cyangwa se mwamenye nka Superman. Ajya muramukunda, mukunda ibitekerezo bye, mukunda uburyo abaganiriza. Hari n'abantu bamukunda bya bindi ushobora kumubwira ati uyu muntu ariko kumukunda cyane umukundira, cyangwa ugati ndamukunda pe kandi nta nubwo nteze kumwanga. Nishimiye ko ngiye kuganira nawe uyu munsi. Nanone Super, urakoze cyane. Kasi episode nange kuri Saint Paul nange nahageze mageze mvuye muri siporo, noneho naho masanze hari akayaga keza kabisa. Ngira ngo nanjye mbanze nkushimire ko wamamaza ahantu haba hasobanutse. Okay, nkuko wari ubivuze, ndasuhuza abantu bose abanyarwanda badukurikiye n'inshuti z'u Rwanda n'abavandimwe bacu bari hanze y'igihugu. Mbese ubwo ni ukuvuga ngo ariko nkubaze ikibazo, u Rwanda rufite intara zingahe? Bo u Rwanda afite urundi rufite intara enye n'umujyi wa Kigali, ariko abantu basigaye bongeraho na n'intara ya diaspora kubera ko hari abanyarwanda benshi. Ubwo zikahita iyo bongeyeho na diaspora zita zibesheshatu nyine n'eshanu uvuze mu Rwanda, ubwo nitwongeraho diaspora zibaye esheshatu. Ariko ubwo icyo izo mu Rwanda wakishe rero nuze kuvuze ngo nenge zo mu Rwanda intara zo mu Rwanda. U Rwanda rugizwe n'intara eshanu, hakongeraho imwe ya diaspora zikaba. Oya, bavuga intara enye n'umujyi wa Kigali. Wanyuma z'umujyi wa Kigali si intara, niyo nawe nari ngutegeye. Wese wo si intara. Baravuga ngo intara enye zigize u Rwanda n'umujyi wa Kigali. Niko bavuga. Ariko ngiye n'umujyi wa Kigali icyo mbaza nange nagira ngo nkubaze. Mese warumva bavuga ngo nimugoroba twabigiye. Warumva umuntu avuga ngo ntuye mu ntara y'umujyi wa Kigali. Ariko wese wo si mu Rwanda. Rega impamvu nkubaza, nimugoroba twari twica ahantu abantu babijyaho impaka. Hagiyeho abantu babigiyeho nyine agimenti nk'iminota nka 20. Umwe aravuga ngo uravuga ngo ni intara n'umujyi wa Kigali, undi aravuga atari ko sereka mbabaza umujyi wa Kigali wo si intara. Wowe rero kuko uri umunyamakuru ubwo urakibajije cyangwa tukigiyeho agimenti anga baraza kudusubiza neza. Bo ntago mbizi neza ariko baze kuza kutubwira. Turabasuhuza rero abanyarwanda, unagaragaje mu kugira tujye tunaganira. Gusa ni byiza ko amateka cyangwa se history nk'iyo nabo abantu baba bayizi. Iyo ni geography, history ni geography, iyo ni geography sibyo? Iyo ni geography ntabwo ni geography. Urumva ko en français on dit geography, en français on dit la geographie. La geographie c'est quoi? Définis la geographie c'est quoi?
ndakubajije what is geography mbe gusubize geography etini description de la terre la histoire c'est quoi oya geography biba birangiye se iyo akunga kubwa ko kabagahagije ntago ari ngombwa ngo uje gutanga definition ndende definition ndende ntago ari ngombwa geography is description of the world définissez l'histoire. La histoire est un phénomène de ce qui se passe. L'histoire, la histoire, c'est un phénomène de ce qui se passe. History is the events of what passed. Vous avez dit que vous avez dit? Vous avez dit quoi? Économie. Économie. Ah, économie. Économie. Ah, économie. Je ne sais pas si vous avez dit. Économie. Économie. Economic economics is what basing on accounting. Even if you give you another view, you more. Even if you call a social media, because you call a sporo, because you call a nobody chimney. No, no, I'm a Somonga and Rocachera, the Muri secondary, or was a singer. Yes, it's what I think I got you. Never so Paris. Now you want it. Nega primary. Nibwo ruko kuba uwambere. Oya nabaye uwambere mu ntara, intara yose kizami cya leta. Urangiza primaire. Ariko nicyo giheruka. Ntabwo byo kuba muri class byo simbe bara. Ndabara gutsinda intara. Urumva gutsinda intara? Bagaragaza kuri umunyabwenge tekereza abana barenga 600 ukabatsinda wenyine. Nabaye uwambere rwose icyo gihe umugabo bita ngo ni Musoni Porotaze. Yari prefet wa Kibungo. Kibungo yari ikitwa ngo prefegitura hatarajya ho intara njye rero niga gahantu primary burangiye nayijya ahantu bita rukira muri Kibungo rurama cyo gihe rero nta muntu wakoragaho naratsinze mbu wa mbere prefe ava muri prefegitura Kibungo ngoma ho ngaho ku karere cyo gihe byitwa ngo ni commune araza agira gutya arampemba ama makarama ama makaya ama matusha ama prefe wo cyo gihe kwa prefe Musoni Porotaze cyo gihe ngo ndakubwira history y'inyuma cyo gihe ubwo numva ntari bad boy mu ishuri hose ho byari bisanzwe nyine ngo nk'umuntu wakumbwira n'ahantu mu mashuri nagiye nca ntago yigeze ubu wanyuma kuvuga akaraka karaka karaka usibye no kuba wanyuma niga no mu bindi sinjya mbu wanyuma no mu bindi byose ariko abantu batekereza ko abantu mushoboye ubuzima hanze mu ishuri byangaga oya ariko ntago ari bose none se Muhammad Dewijimo uyu mukire wa mbere muri Afrika w'umwana muto perezida wa Simba ntiyize Harvard Harvard ejo bundi ntiyamuhaye igikombe nka Yanga Entrepreneur ku isi yose yize Harvard ariko ni umukire ntabwo ariko buri wese ukize atize oya hari igihe Imana urabona ubwenge bwo mu ishuri butandukanye n'ubwenge bwo hanze kubera ku witeka nawe ntago yabatigaragaza ashatse kugira ngo ntaje ahindura ubuzima ushobora kuba uri mu ishuri wari umuswa ariko wajya hanze mu buryo bw'imibereho ugakira akaba ari ucuruza ugakira na wundi wari umuhanga ukamuha akazi ariko ushobora no kuba wari umuswa mu ishuri wajya no hanze bikanga bijya binabaho ushobora no kuba wari umuhanga mu ishuri wajya hanze ukaba n'umuhanga nubwo akenshi pourcentage nyinshi abana bari genius cyangwa barabahanga mu mashuri mu buryo bw'ibitabo usanga hanze ubuzima bwarabananiye abenshi ariko njyewe ndi muri peculiar numbers no kuvuga imibare iri exceptionnelle kuko njyewe narakubwiye ngo ku isi yose ntaho nananirwa kuba ku isi yose ntaho nananirwa kuba iryo jambo ribike ndi kubwiye nka murumuna wanjye ku isi yose niyo wamvana hanona ukanjyana muri Amerika niyo nakwinjira Las Vegas Nevada muri bya birara byo muri Amerika cyangwa muri Hollywood kandi bakina amafilimi ni umunsi biri gusa gukanya bose bakaba banyubutse bariya ni abaganas bagenda n'imbunda nga naba mafia ariko nanye ngiye unakopinga nkabona ubwo ngiye ntari mafia ariko ngiye kubana na buri wese ndabizi uraryumvise iryo jambo nkubwiye ariko ngo umuntu ubana na buri wese abari ndya rya supa ubureka nkubwire isi yisureba turiho yubakiye cyane cyane kuri hypocrisy uburyarya uzarebe kugira ngo bimenye uzarebe boss wayo gukoresha akazi yagiye kukwirukana araseka akakubwira ngo ngo twagira ngo tukubwire ko ngo cyangwa kwimya akazi usabye akazi ngo tuzaguhamagara azaguhamagara se ushyize aho ngabirarangiye abizi ko atazaguhamagara nuko ngo niko isi ireme kanuko none se reka nkubaze
Raila Odinga muri Kenya ntiyarwanaga na uriya muruta ejo bundi none ubu ntibarimo gukorana mu ntoki none se buriya barakunaye cyangwa bararyajya kugira ngo bubake igihugu igihugu kirasenyuka oya vugishwe n'umunyamakuru baragira ngo bari kurengera inyungu rusange z'igihugu urakoze cyane nuvuga ngo isi ahanini yubakiwe kuri hypocrisy uburyarya ubwo rwose indi ndyarya ni ku isi imeze give me five ni ku isi none sengiye kubaza wowe ugiye gushaka nk'umukobwa cyangwa umukobwa agiye gushaka umugabo ntibabana bakabyarana bakanasazana none se ntuba wiga imico y'ikintu yanga n'undi cyo yanga mwese wajye ugeraho aho muba muri kumwe ukavuga uti umugabo wanjye yanga iki umugore yanga iki kugira ngo mbese mubanaho nka measurements nuko isiremye kuko uwo muntu ntabwo wamukuye munda ntumuzi nawe ntiyagukuye munda ubwo rero niba ari n'imico bibi wagiraga ugomba kubireka hypocrisy rero imbi ni yica cyangwa isenya ariko hari hypocrisy yo gushobora kuba ku isi nawe ndayigutuye ari uzagira ako uvuza ku kantu k'umugore je bone nawe ndeba comment ku kiganiro duruka kugirana umuturage aribaza ati superman ajya yatubwiye yuko mugiye tuzaturi kwitegura amatora y'umukuru w'igihugu ubwo barabihuje n'abadepute ngo rwose nawe ngo ariko amaso yabo ndabona wagira ngo azahera mu kirere ubwo se ubwo byo bizanye ute ibyo nari nkubajije nakubwiye gusa iyo muhuye mukuze murabanza mwese mukigana hanyuma bari bari kwibaza se iyo gahunda iracyahari gahunda ihari ijana ku ijana none se reka mbaze ngo zipabura abantu ntibazahite bavuga ati uyu mugabo stade amahoro nayo iyo yabishyizemo ati stade yaruzuye none se ko yuzuye bari bayirunshinga ange ndakubaza stade ko yuzuye bari bayirunshinga navuze ko stade amahoro niyuzura bakayirunshinga ariho nzakorera ubukwe kubera ko abanyarwanda niho bakwirwa kuko mfite abafana benshi ku isi yose no mu Rwanda ku bw'umwihariko neze stade yaruzuye turayibonamo yandika mu binyamakuru ariko officially ntirarunshingwa si byose kuko kiriya ni igikorwa cya leta ni igikorwa gifitiye igihugu akamaro gifitiye abaturage akamaro ni ngombwa ari ugishyirwa ahagaragara ku rwego rugaragarira buri wese ese ubundi umugore uretse kumuzana wabiki njyewe oya ari icyo naba ntabwo naba nubahirije umuco gakondo nyarwanda ubwo rero kandi ntubashye umuco wacu mvuga ngo hari icyo mbuzemo mu bunyarwanda si byose niyo mpamvu ugomba kurongora aha kuko icya mbere nkatwe abanyafurika nta nubwo ari n'abanyarwanda abanyafurika buriya imico yacu myinshi irasa abona nk'iyo utarongoye cyangwa nako utashatse utagize umugore cyangwa se ugira umugabo akenshi ugasaza gutyo ubu ngubu uburenganzira bwariyongereye ariko nka kera abantu bakubona gukunda ikuntu cyane cyane muri sosiyete nyafurika ariko nk'iburayi ho ni ibisanzwe umuntu arakubwira ati I don't want to live with someone I want to live alone yajya gupfa agafata inzu akayiraga ipusi ipusi yarambaniye mu gihe tumaranye afata inzu akayiraga ipusi niyo mpamvu leta z'iburayi buriya abantu benshi niba bizi reka mbibabwira aha ngaha babimenye leta zo muri biriya bihugu twita ngo byateye imbere iburayi no muri amerika iyo ugiye usaza iyo umaze gusaza bakora ibarura ry'imitungo yawe bakareba ko nta muntu ufite muto y'ugukomokaho barangiza bakavuga bati uyu muntu ibintu napfa bizaba ibyacu bo bakagutwara muri za home ntuza ziriya bahandi batwara abasaza bya bindi bakakubwira ngo nibyo bikwishyura iyo udafite umuntu bakakubwira ngo inzu yawe kodi yayo niyo ibishyura bazagira bakakubwira bati amafaranga yashizemo inzu yabaye yacu barabanza bakakwishyurira bakakubwira bati rero ati amafaranga twakwishyuriraga y'ubusaza nyine kuko abasaza rega muri afurika niho babayeho neza kugenda ukura wese wabura uri umusaza ku muba bafite aho babateranyirije nta kamaro uba mugifite kuko urabona biriya bihugu byateye imbere iyo umaze kuba bamaze kugukoresha bakabona warabaye sikurapa bo bakujugunya aho ngaho bakagenda burerega afurika ni nziza afurika ni nziza afurika ni nziza ihagacira abantu siyo mpamvu usibona abakobwa bacu bato batoya ujya kubona ukabona abasaza b'abazungu barabashaka cyane nikize kugira ngo asaze azagira adresi kuko azi ko najya gusazira hariya iwabo ni ukumushyira mu basaza ariko naba afite umugore wo muri afurika ese yashatse umugandekazi yashatse umutanzaniya yashatse umunyarwanda azavuga ati icyo gihugu ngifitemo pati kuko yamaze kuba uruhare rumwe yamaze kugira relationship n'umunyagihugu aho ngaho ubwo rashatse yajya gusazira iwabo w'umugore we biremewe super reka tugende sureti noneho kuri ibyo ngibyo rero nkubwire ngo umenye n'ayo mateka buriya afurika ni iya mbere afurika ni iya mbere jya ukunda afurika gusa izi daka kontinenti nk'uko badukoronije babivuga ariko izi rice kontinenti
ariko nanone ni umugabane wabone ikibazo cyacu tugira cyane twebwe baraduteranyije kandi urwango batubibyemo ntiruzashira vuba baraduteranyije ukabona umuntu wenda arava muri iki gihugu ndarava muri iki gihugu bose ni bamwe ngo uyu ni umuhutu ngo uyu ni umututsi kandi mwese murirabura wabyumvishije hari n'igihe wenda munavuga n'ururimi rumwe urumva ariko ni urwango batubibyemo noneho birabi kuko bifite imbaraga bikoroniza ibihugu byacu bicemo pati nabyo kuko biremereye rero kimwe kiravuga kitidukoroneje aba cyaza cyagukoroneje kikakubwira kituzanguriye uriya nawe ukoronezwa na kiravuga kituruzanguriye kugira ngo bashobore kugira gute kutudomina kuko dukunda nyine wakitudominiye abyumvishije kubera ko unity is strength ni imbaraga batubibyemo none se mbwira nawe reba nk'ubu nkanjye nawe ubu se nituvukana cyane ubu se reba nawe ifata uri umunyarwanda aho nagwa ukumva mvuga ikinyarwanda wabyumva ariko umuntu akava nk'iriya w'umufaransa akubwira ati no aturiya n'umuriya ati nawe witwa iyo ati ntureba ati ntimunasa amaso ati ramazuru ntimusa akubakamo ibintu ari byo igihugu cyacu cyarwanyije na n'ubu kikirwanya kuko arapiye nicyo yabohoreye u Rwanda ivuga iti ikintu cyo kumva ngo ubu bwoko bimaze iki byo ibintu utagenda ngo uvuge ngo nimumpe diguri y'ubusa ngo baguhe diguri bakira ngo umuntu ngo akira ngo umututsi ngo akira ngo ibyo rero sizime twayibibwemo na biriya bihugu kubera ko akenshi muri uyu muntu ukennye umukora uko ushatse mwana uri bukene ni sitani umuntu ukennye kuko tuba tubasaba ntujye ubona umuntu ukennye mwana umukora uko ushatse mwana umugaragaragura uko ushatse uko ushatse kose kubera ko nyine umurisha niyo mpamvu ubona bariya ba African Freedom Fighters abenshi bagiye babarwanya kubera ko bangaga ibintu nk'ibyo uzasome ntuba umunyamakuru se uzasome bariya abantu bose bagiye baca bagashakabuhake bagiye babaca naguhaye urugero rw'umugabo ariko ninjye nkubwira uzafata umwanya usome umuntu witwa ngo ni Samora Moshel niwe nkutoranyirije uyu munsi kuko hari abandi hari Bankwame Nkuruma hari ba Robert Mugabe hari bande ariko wowe uzafata umwanya wawe usome ngo reka nsome Samora Moshel umusome wumve Samora Moshel yari muntu ki uzansubiza komeza uyu munsi hari by'abantu bari gufata nk'ihangana kubahukana kurengera hagati ya umuvandimwe Yago umuvandimwe Chita ndetse na kampani yubaka ikanagurisha amazu ndetse n'ubutaka ya Marshall Real Estate sinzi nimba warigeze ibyo bintu kubyumva wakiriye gute ibyo bintu abantu bari gufata wowe mu mboni yawe wowe nyuza mu mboni ya super abantu bakunda ko utajya ukebakeba utajya urya indimi utajya nk'umuntu mukuru ese wabaye iki ni gimu nakoze uyu munsi yagamvuye muri gimu ntabwo wabonye ko twafunguye keti fitinesi senta hariya iri hariya ntuza hano mu gisimenti twari turi kumwe ariko na kameramani wawe yabifashe arabyereka ni uko gusa uhita umfatirana ukambwira uzi dukora ikiganiro ariko we banatumeze neza kabisa ariko nta kibazo nimugerayo mu kanya ndarihukira kuri matora dodomo za matora umuntu aryama akagubwa neza birashira kagi muri agakubisi uyu munsi keza cyane amapushapu menshi mabudomino menshi bana everything is okay okay ngaho komeza rero ubu najyaga ntera pushapu gusa ariko ubungubu uriya pushapu ndazikunda ubundi nateraga pushapu nkakina n'umupira w'amaguru urabizi nkakina ubu ngiye kujya nkora na kagi mu byose bijyane ngaho mbwira rero yego wowe ni ibintu ibyo ngibyo Yago aravuga ati abantu bambeshye ikibanza ubwo nari ndi kumuri nari ndi kuronchinga album yanjye babinyemereye imbere y'abantu kugeza kuri ubu ngubu byawe mu 2012 ariko ngiye kukubaza reka mbanze nkubaze bitarajyamo ubundi arishyuza cyangwa arasaba waravuga ko yishyuza none se ngiye kukubwira wakwishyuza umuntu ikintu wamugurije yatanze iki kugira ngo ko numva iyo nkuru yaba hitinze ahantu hose mugenda muyibaza yatanze iki ubundi kugira ngo yishyuze si ubushake bw'uriya wamwemereye mbese ubu nkwemereye ngo nzakugurira inkweto sinyikugurire wenda amafaranga nayabuze nsezeranyije mfite amafaranga none ubu nta mafaranga mfite ubwo rero ihangane naboneka nzayigura nte nayigura wihangane nawe ushakire iyawe none mbese nagahato kugira ngo ajye kumushakira ibanza aho ngaho ese ubundi ko ari muto arasabira icyo agiye kwishakira ibye ariko yari yashoye nawe imbaraga mu gitaramo super nose igitaramo ko ariwe cyunguraga uwo nguwo umuha ibibanza
nese ubu wowe ngiye kukubaza ni bangaye bakwemereye ibintu niba biguhe benshi pe eh kwari benshi ra nakubajije ni bangahe bakwemereye ibintu niba biguhe ni benshi kandi n'abadukurike nabo bagiye bemererwa ibintu musobanurira ikintu mutegemeye cyamwenzi yo gufa maskini bisobanuye mu giswahili urabyumva uwo ni umutanzania ubivuga ni umugani w'igitanzania w'igiswahili mutegemeye cyamwenzi yo gufa maskini umuntu ningo byari ningo ngo akimuhana kazi mvurise utegereza icyunda rinda pfa ari umukene aha mutegemeye cyamwenzi yo gufa maskini buriya mu bintu nkundira umukuru w'igihugu cyacu nkunda ko ajya natubwira ati ntuzagira ngo hari umuntu uzagukiza buriya mu magambo yose ujye uyakurikira yageze no ku buzima kuri moti ziriya speech ze ziba zubaka ziri constructive mbese yagufasha no mu bundi buzima tureke no mu bindi wenda by'isiyasa tujye no mu buzima bwa muntu hari ijya avuga ati ntuzagira ngo hari undi muntu uzagukiza ntuzagira ngo hari umuntu uzaguhindura ubuzima ntuzagira ngo hari ugufitiye impuhwe hano ku isi yabuze inshuro nyinshi ntuzagire ngo irwaneho wihindura ubuzima ntawe ugufitiye impuhwe ntawe ugufitiye idendi yo kugutunga ntubizi nubwo ngo uwe ni umuntu mukuru yaciye muri byinshi arabizi kuko simvuga ngo sinavuga wenda ngo hari uwo yari yizeye aramukoshona ariko buriya umugabo aca muri byinshi kugira ngo umuntu ajye kuba umugabo yari hariya kuri uriya rwego aba yaciye muri byinshi ampurisi noneho kuba umukuru w'igihugu yabonye byinshi yanabonye ibyo yabonaga bizatanga umusaruro bizava ku bandi abona ntacyo bigize aravuga ati niyo mpamvu ajya avuga ati nitwe twigize abo turi bo kwigira ati iyo tutigira nta wundi wari butugirire impuhwe wabyumvishije rero nawe yago niyigire kwigira uze urashaka kumbwira ko nk'ukuntu twari turi hanze twaratatanye abanyarwanda icyo gihe ari impunzi muri hose za Tanzania za Uganda za Burundi za Kenya za hose za Ire n'ahandi hose mu mahanga hose iyo birirwa bahamagara roni ngo nimudufashe bagatera n'induru mudufashe dutahe dore turi impunzi mudufashe muducyure mudufashe dore mu Rwanda baratwirukanye hari icyo bari bubone ishwe nuko baba barihagurukiye baravuga ngo let we ourselves fight for our rights reka twe bwacu duhaguruke duharanire uburenganzira bwacu nawe ntushobora kwicara mu kabari unywa biya ngo uvuge ngo igihugu uzakibona n'urugero wicara urya burushete ngo uvuge ngo igihugu uzakibona igihugu ntabwo kiboneka gutyo abana baritanze bareka ayo maraha yose byiza byose by'amaraha barabireka bashyira hasi baravuga ati reka tujoininge urumva twemere ishyamba riturye twemere izuba ritwatse rikwake imvura itunyagire twemere dusonze ariko nibura tuzagire dute tuzikuraho kagasuzuguro katubayeho karandi imyaka irenga 30 yogere waramusenge ubwo bihinduriye iki bihinduriye ubuzima nyine thank you my brother ubwo rero ntuzura nawe niyihindurire nta muntu watakira ngo akugirire neza mwana umuntu se yakora narakubwiye ngo ikintu umuntu akorera ku isi ntazicuze n'ibintu bibiri gusa ni igihugu n'Imana urakoze cyane mbigusubiriyemo ni ibintu nibyo bintu gusa ukorera ntuzicuze ni igihugu n'Imana kuko ntushobora gukorera igihugu ngo wicuze kuko buriya igihugu niyo wagikorera ukavuga ngo ko kitaguhemba buriya kiba kibizi kizi ko kizaguhemba ariko nawe ntushobora kuvuga ngo igihugu n'ikigwembe kuko buryo uba warikoreraga kuko igihugu niwe wowerega mbese ubu ushaka kuvuga ngo ni urugero ngo uvuga ati ndashaka kuhungabanya umutekano none se arashaka ikiri mu mutwe ze ni ukurasa kaburimbo cyangwa ni ukurasa ishuri cyangwa ni ukurasa ibiti we mu mutwe nuvuga ngo reka nice abantu kandi abantu nicyo gihugu n'abaturage yugede waramusenga ibyo nabikubwiye inshuro nyinshi rero yukoreye igihugu buryo kiba kigufite muri pipeline niyo mpamvu niyo wowe warinda uva ku isi uvuga ngo ko kitamemba ni urugero cyangwa se ngo ko oya burya kiba kikuzi burya n'uwaba azabyungukiramo n'umwuzukuru n'ubuvive ni ko igihugu imipango ya yinshi ni imipango mikubwa sana imipango y'igihugu ni imipango miremire nta muntu ugiyimenya niyo mpamvu juriya senyeri yavuze ngo ntawe ukorera igihugu ngo akishyuze ufanye kazi yinshi arafu ukayiripisha ntugakorera igihugu ngo ukishyuze wese mwana yinshi ambana ipenda yinshi wabyumvise ntushobora gukorera igihugu nawe ngo munyishyure narakubwiye inshuro nyinshi ikintu ukora ntiwicuze ni iki ni ibintu bibiri imana n'igihugu kimana nayo ntishobora kuyikorera ngo uzasaze nabi cita yashyizemo akantu abwira yago aramubwira ati wowe tingi ni business aramubwira ati kurikiza amasezerano wibuka uko byagenze byose blabla abantu bati cita nayo yavugishije ukuri kwinshi ku munyamakuru mugenzi we basangiye nagiye mbibona kuri muri comment kuri twitter cita yagize numvishije ahubwo ngo yamuhamagaye ngo aramubwira ngo niba yaritwaye nabi ariko nanjye navuze umuntu wishyuriza kuri youtube nanjye sinabimuha kuri twitter kuri social media uranyishyuza kuri social media ubundi kugira ngo bimare iki
nakubwi none aho bashatse ko byumva agenda babigwe eh navuga giye niko namubwira wowe wabishyize hagaragara ugira ngo unyanike cyangwa se unsebye nuvuga ngo niyo yabimuha nubundi bavuga bati ni igisebo kibimukoresheje kubera ko yamugiye ubwo se umuntu w'umugabo yari bumuhamagare bakicara kinyamugiye bonyine ahambwira ati rero aye wasezanyire nyine binkorere kwa ndani ndani ayo ugiye kujya guteza abantu umuntu ubwo zaba kiguhaye iki rebe umuntu w'umubingo nkanjye nka supermanager ukajya rukava ngo supermanager ngo yandiriye miliyoni kuri na wintu none nabwo bwe ngaba ni bayikwishyura sasa yose ntunjyanyeze kunuza ngo none rero ugenda bayikwishyura social media ntizishyura zishyura bazikoresha abantu bavana imiresomo muri bintu bigiye mashaka ko ibintu byose tuvuze abantu bagomba kuvanamo akantu kagasa bavana imisomo ko ikinyabupfura ari cyo kintu cy'ambere gishobora gutuma akazi n'ibyo ushaka bigerwaho ikinyabupfura ni discipline rero nta discipline yagize yagiye kwanika ikirego none se wafata ikirego ukagenda ukagishyira kuri Twitter byamaye ufashe ikirego ugishyize kuri Twitter imbere y'abantu ubwo ni ukuvuga ngo uri yabikoze bavuga ngo ni Twitter bimukoresheje si nk'umuntu nabonye ako rega nabi si nk'umuntu nabonye rega umunsi narasetse ndumirwa nabwo umuntu wandikiye perezida wa Repubulika ngo nyakuba perezida ngo mbabare unyushyirize King Igemusi ngo agafuka ko ubuhunga niba ngo bibandiriye ubuhunga bwanjye yanditse ngo iki ngo bamureye miliyoni 30 yaratabazaga ariko yarababaye perezida nawe koko shyiraho mikoro naravuze koko ubu koko uprede n'ibazo byose nabyo n'ibindi bidafite n'inuza nabyo zajya byikorera wabonye umuntu arandika arangiza twitinga perezida wa Repubulika ngo mbonye kuba perezida ngo barubyishyiriza gahunga na gahunga ni iki yavuze iki miliyoni 30 King James ngo yashinze mu Rwanda rw'agahunga ngo yashinze Rwanda rw'agahunga ngo none ngo ubanze kubinyishyura ngo ndi muri Suwede hano ngo nk'uko ubikorera abanyarwanda bose icyambere mujya kubikora ibyo kontra ntawe mwahamagaye ntawe bigeze bahamagara babikoranye uwaba babiri ariko yarababaye idiri irashwanyutse ugiye gushyiramo n'umukuru koko mbwiza ukuri dufite inzego z'ubuyobozi dufite ahareba ubundi kujya kugera ku mukuru w'igihugu nuko nyine hano mu Rwanda twa perezida yatugiriye neza azana decentralization ubuyobozi kwegerezwa abaturage sibyo ubundi gutwitinga umukuru w'igihugu kujya gufata urumwanya ukamutwitinga ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu bikomeye umukuru w'igihugu icyo ari cyo cyose akurumva perezida rega mwana perezida w'igihugu n'umuntu ubukomeye ariko narabikubwiye ngo umuntu ushobora kuvuga ngo intara runaka niterwa ibiti mu masaha angahe bikaba birabaye umuntu ushobora kuvuga ngo imodoka zose sinongera kubona zica mu mujyi bikaba birabaye ikintu cyose urumva umuntu akifata umuji urangiye naravuze se nk'uyu koko nk'ubatekereje ibiki ngo sinanamuzi pe yitwa Blaise ni pasiteri ni nuko arandika we bana ngo perezida ngo nyishyurize koko perezida yishyuza gahunga koko buriya bintu nabyibajijeho ndavuga ariko nta kibazo ni byiza biba bikwereka ukuntu umukuru w'igihugu abaturage bamwiyumvamo nasabana n'igihugu ariko ubundi tubishyize muri riri ntabwo umukuru w'igihugu ari gupfa kubwira ikibazo icyo ari cyo cyose cyangwa ibintu ibyo ari byo byose nk'ibyo bya kibingwa mwakoze mu bintu nk'ububari nk'ibintu by'ikibingwa reka ibyo ni ibintu mwarikoreye mu bintu bya kijenejene muri iyo ngiyo bya gisore mwarangiza ngo ngwino nkize umwanjye nawe twasezeranye neri iyi mike iyi mikoro ugiye kuyima kuki ku ideni wamara kuyima ejo nakwishyura ukavuga ngo bana ngo reka ngo mpite ngo ntaginga ngo umuyobozi mukuru w'igihugu kuko ubwo ibyo byaza koko utwo ni utuntu twaho twaye hari ababiyobozi b'inzego z'ibanze hari iki ibyo ni byepfo iyo ngiyo rero nawe mbwira kufite noneho ikintu ukagishyira kuri ntuza kuri Twitter umva ahubwo ibindi nabyo bya social media abantu ntibaramenya kuzikoresha mbabara mujye mubasobanura nimwe bw'abanyamakuru social media ni ikintu abazungu bakoze kugira ngo gitange amakuru ariko gitange amakuru afatika aremereye mu buryo bubiri one mu buryo bwigisha two mu buryo buri entertaining and educative nicyo bazikoreye urumva mu buryo bwigisha rero habamo kwigisha business kwigisha politiki kwigisha urumva ariko ntago ni social media uza ngo uvugire ibintu by'amafuti bidafite koko mbwiza ukuri ubu koko ukira kibazo we ni cyagutangaje nk'umunyamakuru kasiye koko ubu Twitter gupost is excellent ngo ninyishyuruza gahunga ntago we ntago wabibonye wowe none warumiwe wowe mbabwira warumiwe
njye narayibonye ndavuga ariko se nk'ubu nk'uyu muntu aba yatekereje ku cyo yakoze cyangwa njye narabyibajijeho cyane ubu yafashe iyi ntuza arandika kuko abitekerejeho cyangwa ntibyamujemo gusa ubu ndamaze nko kwingana nka kawa yini ari njye nabyibajijeho nuko rutagira ngo ndakubeshye nabyibajijeho pe abase ubu koko jama yarifashe gusa hari umuntu ujya no kwandikira message ukabanza ugatekerezaho kabiri uyu munsi nanone police message iri buje kuri social media social media mwagiye mubibwira abantu ko ari mu muzikoresha twebwe tuzikoresha social media tuzicururizaho tuzigishirizaho tuzientertainingiraho ako warundi umuza nakubwiye nigeze kukubwira ukabona umuntu araje ibintu urabibwira abantu ngo buriya hari ibintu utagomba kubwira abantu urumva hari ibintu utagomba kubwira abantu bikaba ibanga ryawe nk'ubu ndaguha urugero ubonye nk'umudamu cyangwa umugabo araje ngo ngiye ngo umugore ngo arara nkubita none se urabibwira baramugukiza niba ushaka kugira ngo aruhuke ari kubivuga ngo aruhuke niba ushaka kugira ngo bikuveho hari aho amategeko ajya kubivugira none se uraza kwita hanze uko ni ukwita hanze mwana ariko ushaka kuruhuka kuruhuka wisebya akusha kukimushukana ubwo niko mpamvu bashuka abanyamakuru kuruhuka wisebya ariko kuruhuka wisebya wita hanze ariko uzi ko mutazi agaciro k'umuntu umuntu ni umuntu ukomeye ibanga ni ikintu gikomeye ibanga ubona kubwiye ngo umugabo arangwa n'ibanga buriya n'ubu n'umugabo utagira ibanga uzamenya ko atari umugabo umugabo arangwa n'ibanga nta mugabo utagize ibanga urumva ntujya ubona hari umugabo umwe history wenda tubizi hari umugabo umwe wigeze gushwana n'undi umwe yari generali undi ari perezida w'igihugu undi jenerali ageze hanze atangira kujya avuga byose akavuga ukumva ibintu avuga ukavuga ariko si ubu ni jenerali muzima jenerali avuga ibintu nk'ibi amabanga n'ibyo kubeshya ntaba akiri umugabo ubu ngubu biba byarangiye nta mugabo aba yabaye iki nta mugabo uvuga atyo ahita biki umugabo iteka ibyo muziranyeho byanyu ni ibyanyu nta mugabo abikwe arangwa n'ibanga mwana komanda arangwa n'ibanga mwana nta komanda ujya upfa kuvuga gutyo wabyumvishije aba yabaye iki ni ukuvuga ngo ababaye imbwa mbese utari umugabo ni iki mbese mu kinyarwanda iyo umuntu akwiswe imbwa nyirakwiye kwisa imbwa n'undi akwiswe umugabo ntuzi uko bitandukanye none se mbwiza ukuri nk'ubu ngubu nkanjye nawe si byo dukoranye idiri turi babiri njye nawe kasiye reka nguhe urugero turavuze tuti wenda ducuruza umuceri turawucuruje si byo turwaniyemo wenda by'ubucuruzi buriya n'ubundi abagabo ngo bateranywa n'icyubahiro n'umugore n'amafaranga ngo nibyo bintu bitatu biteranya abagabo bateranywa n'ibintu bitatu icyubahiro umugore cyangwa se abagore n'amafaranga wese muri ibyo ni iki cyaguteranya n'umuntu mbere y'ibintu nanjye ndi umugabo nakwisanga muri ibyo ngibyo byose urumva icyo nshaka kukubwira rero ni kimwe ubundi umuntu muziranye ku kintu kiba ari ikintu cyanyu none se ubu ngiye mfite sekureti nziranyeho n'ababyumva banjye ubu nta bantu bakunyaze cyane wari wabivugira ubu nta bantu mufitanye ibyo mwakorofishanyijeho cyangwa mutumvikanyeho kandi ibyo twari twasangiye mbere haba mu cyubahiro haba mu mafaranga wenda habona kuri abo bagore ni no ku bagore ariko hari abana b'imbwa bakahita baza bakabiropa ariko ibyo rero mvuze ibintu bitatu ari nabyo wumva abantu bose bapfa nashaka be Joe Biden wo muri Amerika nashaka abandi abantu bapfa ibintu bitatu cyubahiro amafaranga n'abagore buri uzasanga bose abarwanya muri ibyo bitatu aba arimo kimwe cyangwa se byose bibiri cyangwa se na byose bitatu cyangwa se kimwe rero wajya kumva umuntu naguhaye abo bantu ni abantu bo hanze si no mu Rwanda wabyumvishije umwe yari perezida w'igihugu undi yari jenerali ahunga igihugu amaze kugera hanze akavuga ukumva se umuntu wambaye jenerali ko jenerali pe rikomeye ryo hejuru avuga ibintu nk'ibi ngibi biba biciriritse biri ngo urabizi ngo uyu yakoze ngo ngenzere ngo ngureka nkubwire ngo ngende amuzi ngo ngo rero ntubukiri umugabo ahubwo ni ukuvuga ngo abandi bakumva baravuga bati burya twayoborwaga na bogasi wabyumvishije cyangwa se burya nta muntu twari dufite twari twaramwibeshyeho ubundi umugabo apfa ku isiri we murihurira muri babiri mukimenyanira bya biri paburiki mugaceceka ubundi ni uko umugabo amera mwihuriye mukadodana mujya kwa mujya nk'ubu ngubu ndakubwiza ukuri njye hari umuntu nshaka kumuvuga hari umuntu waranyambuye amafaranga yanjye menshi cyane miliyoni esheshatu muri Kenya ndamubwira ngo njye nzaza ngusangaho mwese narabivuze kandi ni n'umuntu uzwi
no mu Rwanda arazwe ariko sinja kubivuga ndamubwira ngiye nzaza ngusangaho wagira ngo ndamubeshe ndamubwira ngiye nzagusangaho ngiye nzakwisangira uzanyishyuriraho ngaho iwanyu byo kuvuga ngo uri umunyakenya ngo wabonye ngo ayidi ngo yibiki ngiye nzaza ngusangaho mini takujya papa sinagiye se ntagiye kubona kabone igitero kimujeho noneze ari yanyishyuye umva nkubwira ikindi kintu nawe arabyumva ahangaha noneze nigeze mu mwanika nigeze mushyira hanze cyangwa nigeze nzana iki amakontra cyangwa ibyo twari twaravuga nyoya nyambwe ni ngenzaza ngo ngenza kwisangiraho rwesambo wagira ngo ndamubeshye ngenda gukurikira ubundi ugenda gukurikira kuko aduye buryo ubundi aduye umujyaho kandi umujya kuri aduye ubundi ubu muri hafi ye kugira ngo umenye icyo nibyo arimo gushaka gukora kubundi umuhunze yani urahunga umuntu ushaka kugira ngo ntubeho ngiye rero namukurikira nambwiye ntubu nda kubara nka duyi wanjye urazinyishyura ntuzinyishyura ngira ngo agiye kubona abona gusora amatayifu umugezeho noneho biwabo ahubwo abiwabo noneho kuko wenyine ni umunyarwandakazi ise ni umunyakenya we yagiye kubona noneho abona noneho haje abiwabo noneho aba bandi we yarazi ko ngiye ndi umunyarwanda noneho abona abiwabo nubaje kumwifatira nambwiye urayanyishyura ntuyanyishyura yayishyuye se nambwiye ntushaka kugwatiriza inzu kuri umukire wishyura inzu nakoshyira banki iguha amafaranga ariko mu mafaranga yanjye abantu bakeneye kumva icyo utekereza kuri ibi bintu sopa fata ku mavuta yatangaje yuko ukajyumbaza abantu nkabo ariko ngiye kucyumbaza abantu nkabo nakubwiye ko utazajyumbaza abantu nkabo ngabo abahise kandi wajyumbaza abantu bazima ubabuze ibyumbaza fata ku mavuta ariko baba babahaye iki niza ruswa baba kugira ngo muze mumbaze nk'ibibazo nk'ibyo uwo muntu nakubwiye ko namushaka ahubwo muzamwite fata kumwera uwo muntu nakubwiye ko ntamushaka si mushaka rwose nakubwiye ko utazongera kuzajyumbaza kuri abo bantu avuga ko yarenganye supa arenganywa nande avuga ko yarenganye yarenganye iki ngo abantu bari kumugendaho runono ngo barashaka umupaka bamufungishije ngo kandi ngo baramuziza ngo umwuga ngo baramuziza kuba ngo akunda Bruce Melody ngo na coach Gaeli aravuga yuko witwa Nopuja yashatse kumufungisha urukiko rukaba rwaramugize umurere reka babwire muzajya muzita n'abanyarwanda noneze nk'uri wamufungisha koko ngo umukure wiki fata ku mavuta wamufungisha ngo umukure wiki ufungisha umuntu ni uko ashobora kuba kuruta mu ya mashyari yacu ya Afurika ni uko ashobora kuba yakurira icyo wese nk'uriya koko ntabwo ntacyo ubuse ngo Nopuja se yamufungishije ngo niba ushaka kumubivuga ngo byagenze gute ngo arashaka kumufungisha ngo yatangaje amakuru y'ibihuha y'ibihuha se ngo yaramusebeje ariko we avuga yuko atari icyo bari bagambira ahubwo bashaka kumufungisha kubera ngo ashyigikira ngo akunda ngo avuge ibikorwa ngo bya Bruce Melody na bagenzi be barimo wa mwana muto yagiye avuga ibyo se kuki avuga iby'abandi yagiye avuga ibyo kuki avuga iby'abandi ntiyavuze ngo azasohora album nk'uko ajya yita ngo na rubami arya sinto ntabwo ijambo aje kigali buriya ibamo utuntu twinshi ariko rero kigali buriya kigali ntuzaga tujye tunayikunda kigali arya ngo yita rubami sinzi ukuntu ayita ngo ngiye gusohora rubami ndetse ayarya yita gutya niba ari rubami rero muzajya mundakaza ariko munansetse ndetse yavuye mu muziki kandi yaravuze ngo agiye gusohora umuziki none batangiye kuvuga ko ngo bamuziza kuko avuga umuziki w'abandi ndetse yakoze uwe ntabwo se urashyigikira ko abantu bajya bafungisha undi none se uriya bamufungisha koko ngo umukureho iki ibyo ni ugushaka kwa kundi kwitwikira ngo babatwike ngo bamenyekane base nk'uriya koko mbwiza ukuri naramubwiye kwanza muzamuhindurira izina inde ariko se akazi numvise ko kuri radiyo bamuhaye ubundi buriya njyewe narabajije nzanahamagara jado ni inshuti yanjye nyirisibo maze ariko jado koko kuri umuntu uri international usobanutse ushaka kuri radiyo igera ku rundi rwego ngo fata umuntu uri roko uzamubwire uriya utihagarara imbere y'abantu uvuga icyongereza iminota itatu cyangwa icyongereza akankorohereza umunota umwe umubwire uti sobanura ibibazo bikurikira wavutse hehe wavukiye hehe icya mbere wize amashuri angahe icya kabiri gukamo neza abantu be urumva umubwire uti gutya mu cyongereza uzamubwire uti what is your level of education nabivuguriye
nico wenda yabyumva ikibazo nagisubiza umunota umwe umubwire uti ibibazo cyangwa umubwire uti koresha umunota umwe wisobanure wisobanure uri muntu ki mu cyongereza buri umuntu ashobora kugira ati use one minute explain yourself who you are nabisobanura ndo imana irareba se ngo kandi ngo umunyamakuru ariko izi radio nazo ngo ubuntu umunyamakuru ngo nyamara ari kuvuga yuko ngo witwa Nopujya umuyobozi wa Country Music and Country Records ndetse na Country FM ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye ngo ari mu bantu bashaka kumwirukanisha ku isibo ngo yandikiye Jada amubwira ati uwo muntu umwirukanisha se ngo nawe none uri kunga kandi reka ubushobozi arabufite ngo gukora kuri radio eh uriya ariko rero mwebwe nimwe mwica abantu umuntu nkuriye mwakamubwiye muti jya kwiga wige mu ishuri wige niba byaranze azaze nubundi nge narishyuye babasimburanye babajyane mpamagare principal kuri Green Hills rya shuri rya mbere urumva mpamagare kuri Green Hills Academy principal nushaka nubumbwire simu ndayifita muhamagare mubwire nti muri babakobwa nishyuriye ba Kigali Boss Bobs niba barya bitwa Kigali Boss Babies babies niba ari babies nabagore nabana batoya ayoze kucyabaguru bundi akucyabantu bakuru bita babies arya ako rero ngiye gukubwira nabana bato supa ngo bageze mu gihe cyo kuryoherwa n'ubuje ako rero reka ako kasi abanyamakuru koko muzita abantu kubera kuba ngo nabana batoya ubu nabantu barimo kukumva uziko nta muntu usigaje mbavuze no munabatwaye ku ishuri principal arambwira ati numvise icyongereza cy'aba bantu nuko bavuga na daycare ya Green Hills ntibajyayo ati ikintu nabafasha kugira ngo bajya ati nibagende bajye muri refresh ba bana bagitangira muri bana tuganire muri bana tuganire none se vugisha ukuri umwana wa daycare umwana wa nasari ya Green Hills icyongereza avuga ntarusha bari abantu oya twari kumwe icyongereza baracyumvishije fata ku mavuta mubwira uti vuga icyongereza hanyuma uzane n'umwana wa Green Hills oya narinjye kuvuga ngo umwaka wa mbere wa primary oya uri muri nasari mubwira uti navuge hanyuma ushyireho na ako se fata ku mavuta ko numva ari ko njye numva avuga indimira wagwake wagwake mubwira avuga icyongereza umunota umwe gusa hagarare mubwira uti explain yourself ntashobora ngo si Kigali yaba habatera ariko man ako i Kigali ni nziza koko i Kigali Kigali kandi akaba ari umuyobozi wa i Kigali njyewe ibintu biba muri i Kigali koko njyewe narumiwe kabisa njye mujye munyerekera kandi ngo ubwo ni umuyobozi wa radiyo w'ikiganiro igihe kiganiro kiriya akora niwe muyobozi wacyo ahuriyemo na Punditi na mugenzi we Kerema na Venker ngo ahuriyemo nande Punditi nubona umunyarwanda ni umunyarwanda ariko reka mbabwire ariko rero ngiye kubabwira ako mwebwe ariko rero social media murayizi koko reka mbabwire showbiz ubwo u Rwanda imaze kuzamuka igihe no kugera kwa Nigeria bavuze koko nawe koko ubu koko wajya imbere y'abantu ukavuga ngo fata ku mavuta ngo ni umuyobozi w'ikiganiro kuri radiyo ubwo se na Jado yabyemeza nyiri radiyo ubu none niyo na telefone na Jado nkamubaza yabyemeza nigeze ko yakaba yabyemeza reka rero mbabwire buriya ahubwo muzabafate kuri Green Hills ntibanajyaho nanjye narabeshye wenda tuzabashakire muri tubashakire cyangwa se wenda bajya muri bagiye kuri Green babatwara kuri ba bana baba batara wari wabona ba bana ticha ajyamo akajya amwibwira ati shusha kora inzu inzu akayikora atyo agashyiraho imodoka akamubwira ngo this is the car is moving this is the bike is riding ibyo bakwiga kuko niyo wamubaza oya ntago ni akose uriya do uzamubaza uti mu telefone ona umubaza uti umuntu akubwiye ngo device the mission iryo jambo ry'icyongereza kandi iryo jambo barikoresha muri journalism muri media bararikoresha umuntu akubwira ngo device The mission.
umubwire uti bisobanuye iki nabikubwira nge supermarket ya sinzongera kuzakuri YouTube muhamagari namba ze nuzigira muhamagari uti supermarket yaravuze ngo revise demission bisobanura iki mu buryo bwitangaza makuru ahubwo ni duranzamubwira ngo barambiye ngo ninkubwire introduce yourself mumunotum uri icyazi uri ya wenda mwebwe urabona mwebwe mukora ibintu bita buriya muri buryo bwa journalism hari ibintu bita to bite bullet bite bullet bullet ubundi bullet urumva n'amasaso to bite ni ukuruma ariko mu buryo bwa journalism hari icyo bita buriya mu cyongereza hari ibintu bita ngo ni hari ibintu bita ngo ni plain language hari niyo bita ngo ni plain language n'urimi rufungutse umuntu wese avuga buri wese akumva hari nibyo mwita ngo ni strengths strengths ni rwa rurimi buriya rero na journalism igira ibyo bita ngo ni journalistic strengths urumva bazita ngo ni media strengths media strengths ni to umuntu akubwiye ngo bite language no gutwika nibyo mwita gutwika mu kinyarwanda bariya bazi gutwika ariko ikibazo batwika harimo niki ni shuri ritoya ishuri ntibyemera rwose bajye kuri green bigi shuri bitabyanga tuva aho ngabantu bari bakeneye kumva icyo bitekerezaho kuko urumva yabagari gutabaza avuga ati abantu barashaka kunyirukanisha ku kazi bata amafaranga yanshizeho kubera kwirirwa mburana imanza z'aba bagabo bantega za buri munsi ariko se bamurega bararega muntu ki bamurega bararega muntu ki bararega muntu ki nakubwiye ko muzajya mwita fata kumwera fata ku mavuta mukarihindura bararega muntu ki bamurega bararega muntu ki none mbishyire plain simbishyire figurative nakubwiye ngo hari indimi ebyiri hari ibyo bita slang language hari figurative nako slang language iyo nta nubwo bayibara nk'ururimi ruri confidential I mean ruri ruri fomo ruri fomo buyo bayibara nka ni informal ariko nayo very inferior iyo ngiyo kuko nk'umuntu avuze ngo I wanna gona ntabwo ari icyongereza kiriya ariko mu banyamerika barabyumva ariko ubundi bavuga uti I want to go urumva rega njyewe umwana ishuri njyewe ndi bad man rega jya umenya ko warize ibirasi bya njye ndi umwarimu professional ndi umwarimu me am a teacher by professional man ese ubu wigisha nko mu bakanga yuba wigisha nko muri kaminuza niri isomo cyongereza n'igiswahili kuko nzi igiswahili cyane buriya kandi nzi igiswahili urumva njye mvuga igiswahili n'abatanzaniya bakagira ubwoba njye mvuga igiswahili n'abatanzaniya ari abatanzaniya ngera Dar es Salaam navuga igiswahili abatanzaniya bakajya bambwira ngo akaba arese wakoraho buriya kandi bavuze ati mwari abarimu mujye muhera ku mibare yonzi nitangiba amafaranga nimbarira amafaranga yanjye gusa ibindi ntago nakubeshya kuko nzi gukuba nzi kugabanya nzi iki ariko hari imibare y'abantu bize economy cyangwa se bize economics iyo sinayijyamo urumva urumwayo nko muri beneri hari ukambwira ngo kora imari y'ibyinjiye n'iki nabwiye ni bisi byanjye kuko buri wese ntago yese tuzakora bimwe ariko gukuramo kugabanya no guteranya niyo wambwira ngo kuba miliyari 10 aka kanya n'izindi ariko nzi ko nanye nzifiteho share ibyo ni vubavu reka dusoreze kuri kesupa nkure kure mba nangiza amahirwe yo kukubona ariko nawe ntagutindanye cyane Jean Paul ni umunyamakuru wigenga mugenzi wacu ubu ngubu yakatiwe imyaka 3 muri gereza cyangwa se mu igororero rya Mageragere ubu ngubu niho ari ndetse ni hazabu ya miliyoni 1,100,000 arazira yahamijwe ibyaha bibiri birimo guhohotera uwatanze amakuru bimwe mu bintu byagarutsweho cyane ndetse n'umucamanza ari gusoma imyanzuro y'urukiko yavuze yuko Jean Paul ahanini yazize kuba yaranze kwemera icyaha ndetse anasabe imbabazi uwo yakoreye icyaha ariwe Mutesi Jolly abantu ako kantu bakagarutsweho cyane wowe view yawe nka supermanager buriya rero buriya reka nkubwire ikintu amategeko aba yemeje ntacyo narenzaho kuko urabona ngewe sinize amategeko kandi buriya ni mu byo nkora byose nubaha amategeko kuko amategeko none se niba Slobodan Milosevic yari perezida wa Yugoslavia niba yarafunzwe n'amategeko kuki ntatinya amategeko urakoze cyane reka tumushimire cyane supermanager twihanganishe ndetse na Jean Paul ndetse n'abantu basanzwe bamukunda
batari kumubona muri no minsi ndetse twihanganishe n'umuryango we ariko kandi nanone twihanganishe na societe Rwema ni we wigeze kubimbwira arambwira ngo buryo umuntu yakoze icyaha aba yagikoreye societe yose muri rusange bivuze ngo ubwo buri ruhande rwose hari ukuntu ruba rwarenganye yabo wakoze icyaha gahanwa yaba na societe yaba nabo yakoreye icyaha n'umuryango we urumva nyine ukuntu biba bimeze rero ariko na bibiliya bivuga nyine mujye musura imbohe ndetse munasure n'abarwaye ubwo munashobora gusimbuka akajya gusura umuvandimwe rero ndabashimiye cyane nizere ko mwanyuzwe n'ikiganiro of course kasi episode that's my name Kabu.